amakuru amakuru y'abire mu gihugu hirya no hino yose yose ndara nyumvise utunze radio ntumva amakuru yo kuri radio Rwanda ntumva ibiganiro bya kuri radio Rwanda ntumva radio bikumariye tugeze ku isa 6:45 n'umwato wageze aho amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye muri kumwe na Martin Nyirije wafatanyije ufatanyije nanjye Didas Ngibiza dore ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho Minisitiri w'intebe w'u Rwanda Dr. Edouard Ngirente ari i Burundi aho yahagarariye Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 59 ishize Burundi ubonye ubwigenge abanyeshuri mu mashuri yisumbuye batangiye gutaha bajya mu biruhuko aho bari gufashwa kubona imodoka zibageza mu turere bakomokamo hanubahirizwa ingamba zo kwirinda COVID-19 Muri aya makuru kandi turi buze kwakira Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Honorable Jean-Marie Vianney Gatabazi na Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda ni Madame Beata Habyarimana ubaza gusobanura byinshi ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bigendanye no ku ngamba zashyizweho zatangira kubahirizwa kuri uyu wa kane tariki ya mbere Nyakanga Mendi makuru turaza kubwira ko Rwanda kuri wa kane rwitabiriye inama mpuzamahanga iga ku buringanire n'ubwuzanye hagati y'umugabo n'umugore ni inama iri kubera mu Bufaransa aho Rwanda rugaragaza akamaro k'uburinganire hagati y'umugore n'umugabo mu rwego rw'ikoranabuhanga hanze y'imipaka y'u Rwanda muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo abantu 12 baguye mu bitero byagabwe ho no mutwe wa ADF na rumontara ya Beni muri Kivu y'Amajyaruguru amakuru aravuga ko abo muri uyu mutwe bakoresheje abaturage bakabaha imbunda bagashyirwa imbere mu bitero z'inyeshyamba zagabye ku ngabo z'igihugu muri Burkina Faso Perezida Roch Marc Christian Kabore akaba yafashishije ingano zo kuyobora Minisiteri y'ingabo nyuma y'uko yirukanye wari Minisitiri w'ingabo mu mavugurura ya guverinoma yakoze ku munsi w'ejo turaza no kwerekeza mu Bushinwa Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping yavuze ko igihe Ubushinwa bwakandamizwaga cyarangiye kera kandi ko bitazasubira ngo n'uzabigerageza hazanyisanga avirira na maraso mu makuru y'imikino igikomeje kuvugwa nuko Lionel Messi guhera kuri uyu wa kane amasezerano yari afite n'ikipe ya FC Barcelona yageze ku musozo ubu hari kwibazwa hazaza huyu rutahizamu umunya Argentine izo zari ingingo mu kanya ni ku buryo burambuye tanga ibitekerezo muri aya makuru ku butumwa bugufi SMS andika Rwanda usiga umwanya wandika ubutumwa ubwohereze kuri 5574 ikaze ku makuru ku buryo burambuye tutangire tubabwira ko Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda ni Dr. Edouard Ngirente ari i Burundi akaba yahagarariye Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu birori byo kwizihiza isabukuru y'imyaka 59 ishize Burundi ubonye ubwigenge akigera i Bujumbura n'umurwa mukuru w'u Burundi Minisitiri w'Intebe Dr. Ngirente yakiriwe na Prosper Bazombanza ni Vice Perezida w'igihugu cy'u Burundi tukivuga ku bijyanye n'isabukuru y'imyaka 59 ishize u Burundi ubonye ubwigenge ni nayo myaka ishize u Rwanda narwo rubonye ubwigenge aho umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba wifurije u Rwanda umunsi mwiza w'ubwigenge nibyo kuri tariki ya mbere Nyakanga n'ubundi imyaka 59 irashize u Rwanda rubonye ubwigenge umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ukaba wifurije u Rwanda umunsi mwiza mu butumwa bwashyizweho umukono n'umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Dr. Peter Mutuku uyu muryango ukaba wifurije Perezida wa Repubulika na guverinoma y'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange umunsi mwiza w'ubwigenge Dr. Peter akaba yavuze ko nk'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba bishimira iterambere u Rwanda rugezeho ruyobowe na Perezida Paul Kagame intambwe yatewe mu kubaka igihugu mu bwiyunge amahoro n'umutekano kandi u Rwanda rukaba ruharanira guteza imbere ishoramari n'ubucuruzi mu kuzamura ubukungu bw'abarutuye n'akarere ka Afurika y'Iburasirazuba muri rusange Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zifatanyije n'abanyarwanda mu kwizihiza imyaka 59 ishize igihugu kibonye ubwigenge na 27 ishize kibohowe zivuga ko zishimira umusanzu u Rwanda rutanga mu kugarura amahoro ku isi kandi ko ziteguye gukomeza gufatanya narwo mu gukemura ibibazo byugarije isi birimo ihindagurika ry'ibihe kongera imbaraga mu bijyanye na serivisi z'ubuzima no guhanahana ubumenyi mu bundi butumwa bw'umuryango wa Leta
zunze ubumwe za Amerika n'umunyamabanga wa Leta zunze ubumwe za Amerika Anthony Blinken akaba yashyize hanze ubutumwa akavuga ko yifuriza guverinoma y'u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange umunsi mwiza w'ubwigenge. Yashimye kandi u Rwanda ibyo rwagezeho by'umwihariko mu kurwanya icyorezo cya COVID-19 n'ibindi bibazo by'ubuzima isi ihanganye nabyo ndetse n'umuhati rushyira mu kuzamura umugore mu bijyanye mu myanya y'ubuyobozi. Uyu Anthony Blinken yakomeje avuga ko Amerika izakomeza gufatanya n'u Rwanda mu bikorwa bitandukanye. Kuri uyu wa kane tariki ya mbere Nyakanga nibwo ingamba nshya zo kwirinda COVID-19 zatangiye gukurikizwa, aho ingendo zibujijwe mu gihugu hose guhera saa 12 z'umugoroba kugera saa 10 za mu gitondo, naho ibikorwa byemerewe gukora byo bigomba gufunga saa 11 z'umugoroba. Ingamba zashyizweho na guverinoma y'u Rwanda ku munsi wo kwa kabiri ni mu gihe imibare y'abandura COVID-19 ikomeje kwiyongera mu gihugu kimwe n'abo iki cyorezo gihitana, aho ku munsi w'ejo habonetse abanduye bashya 849 hapfa 7 bazize COVID-19 kugeza ubu bamaze guhitanwa n'iki cyorezo muri rusange bangana na 438. Ni mu gihe abarwayi ubu ngubu ari 111,337 harimo 39 barembye. Minisiteri y'ubuzima ikagaragaza ko ubwandu mu Rwanda uri ku ijanisha ry'umunani n'ibice bitatu ku ijana. Naho mu zindi ngamba zafashwe ni zirebana n'ifungwa ry'amashuri yose, aho kuri uyu wa kane rero abanyeshuri biga amashuri yisumbuye muri zimwe mu ntara no mu mujyi wa Kigali batangiye gutaha bava ku mashuri yabo bajya mu biruhuko. Minisiteri y'uburezi yavuze ko abataha kuri uyu wa kane barimo abo mu mujyi wa Kigali, Nyarugenge, Gasabo na Kicukiro, amajyepfo kandi hakabamo abo muri Huye, Gisagara, Nyaruguru ndetse na Nyamagabe. Ni mu gihe burengerazuba harataha abanyamasheke, Irusizi, Karongi ndetse na Rutsiro. Mu gihe iburasirazuba bo bari gutaha barimo abo muri Bugesera. Imodoka zirimo gutwara abanyeshuri zibakura ku bigo rero nabo bigaho zikaba zatangiye gukomeza kubatwara zikabageza kuri stade ya Kigali Nyamirambo, ari naho bari gufatira zibajyana mu ntara bakomokamo. Tukaba twavuganye na Fiston Felix Habineza umunyamakuru wacu atubwira uko byifashe. Ubu imodoka ziri kubazana zaturutse ku mashuri ziri kuza zikajya parika imbere ya stade, hanyuma bakavamo bakakaraba intoki, hanyuma bahava bagapimwa umuriro bakabona kwinjira muri stade ahashyizwe uburyo bwo kujya bayoborwa mu modoka bajyamo bakajya hirya no hino aho batuye. Mu kanya gato nahoze mbona hari abana bavuye mu majyepfo ariko bari gukomeza mu burasirazuba bw'igihugu navuga ko babyutse hagana saa 11 saa 10 z'igitondo, ariko bakaba baturutse za Gisagara arazajya hano Nyamirambo aho yari amaze kubona imodoka imujyana mu karere ka Nyagatare. Iyo uganiye n'abana bakubwira ko bamenye amakuru yuko hari uturere tumwe na tumwe twashyize hari uturere bigoye kugeramo, ngo niko bababwiraga ko kwinjira muri Kigali bigoye, bakubitiraho n'ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bakavuga ko batari bafite icyizere cy'uko bazabona uburyo batabyoroshye, ariko bagashima ko boroherejwe. Ubwo urumva kuva muri Gisagara uri butahenya Nyagatare ni ibintu byagoraga umwana kubyumva mu gihe yumvaga ko umujyi wa Kigali uri muri gahunda ya guma mu karere, mu gihe yumva ko icyorezo cya COVID kiri kwiyongera, ariko bafashijwe. Ubu ngubu nk'uwo mwana twari kumwe mu masaha atatu rwose niba nta cyahindutse ashobora kuba ageze hafi agera za Nyagatare. Ikindi ariko Marita nakubwira ni uko aba bana bari gutaha ariko hari bagenzi babo basigaye ku mashuri abo bari kwitegura ibizamini bya leta bisoza ibyiciro bitandukanye, abo ntabwo bari mu bari gutaha bari kuguma ku mashuri bariho bakomeza kwitegura ibizamini bakurikiza n'ingamba zo kwirinda COVID. None wewe uhatubiriye kuri stade regional ya Kigali Nyamirambo, birumvikana ko bisi zose niho zirimo kugeza abo banyeshuri barimo guhita babona izindi zitazi bajyana mu iwabo mu turere dutandukanye, cyangwa babanza bagategereza imodoka zikabanza kuza. Ikindi ziri kubatwara gute? Ni ya 50% nk'ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 cyangwa barimo kubashyira mu modoka 100%? Bari gukurikiza ingamba batwara bake bake bashyiramo intera, ndetse mu kanya twari kumwe n'abayobozi ba RURA n'ikigo cy'igihugu gifite inshingano kugenzura imirimo imwe n'imwe ifite igihugu akamaro. Rero twarimo tugana batubwira ko hari uburyo bwashyizweho bakoranye n'abayobozi ba za kampani zitwara abantu kugira ngo imodoka zitabura. Niyo mpamvu muri stade nta bana bicayemo,
ubwo wumva ngo wenda bicayemo bategereje imodoka ntabo, ariko umuntu yavuga ko byanahuriranye no kuba turere hari gahunda yaguma mu karere kuko igutwara abantu bitari gukunda ngo nta bagenzi bari kugenda mu buryo busanzwe. Uri ikibazo cyabaga cyane igihe habagaho iyi gahunda yo gucyura abana gutya, ariko no muri gare abagenzi bari kugenda mu buryo busanzwe, ariko ubu ngubu umwana ari kugera muri stade nta minota icumi iri gushira agahita haza amatangazo avuga ati abajya mu karere ka Nyagatare, abajya mu karere ka Nyamasheke imodoka ni iyi ngiyi, gutyo gutyo abana bakoroherezwa kugenda. Ndetse nabonye n'aba youth volunteer cyangwa se abakorerabushake benshi bari gufasha abo bana kubaha ayo matangazo bajya mu modoka, ariko banakurikiza ingamba zo kwirinda COVID-19. Navuga ko rero ni ibintu bishobora kudatinda, nkubungubu biteganyijwe ko bimara iminsi ine, ariko urabona nko muri stade nkubungubu aka kanya ni bake cyane barimo bategereje imodoka, kuko hari n'imodoka ahubwo zitarabona umubare w'abana bagomba kujyamo kugira ngo zisimbure zigende, bigasaba kurinda kugira ngo zisimbure abana bamaze kugera kuri uwo mubare batsimbure, ariko abana babonetse nabo bajye babacyure. Fiston Felix Habineza tumushimira cyane. Reka twerekize no mu burengerazuba bw'igihugu by'umwihariko mu karere ka Rubavu. Ni kamwe mu turere twashyiriweho umwihariko nko mu mujyi wa Kigali n'utundi turere umunani, aho uretse ingendo zikoreshwa guhera saa 12 z'umugoroba kugera saa 10 za mu gitondo. Ibiro by'inzego za leta n'iz'abikorera bifunze, resitora zikora ariko zitanga serivisi z'abakeneye ibyo batana gusa, ndetse amasoko n'inzu z'ubucuruzi zigakora ariko hakora 50% by'ubushobozi bwazo, kandi hagacuruzwa ibiribwa n'ibindi bikoresho by'ibanze. Ese izi ngamba koko zatangiye gukurikizwa? Turi kumwe na mugenzi wacu Fredy Ruterana. Fredy Ruterana wiriwe uro neza Martin, aho wazengurutse hirya no hino muri ako karere ka Rubavu, wabonye ingamba zashyizweho zigomba gutangira kubahirizwa guhera zatangiye kubahirizwa guhera kuri uyu wa kane, ese zirimo kubahirizwa byifashe bite? Yego Martin, n'ubundi mu mujyi wa Gisenyi rwagati ni ahantu habari urujya n'uruza rw'abantu benshi bitewe na serivisi baba bahakeneye. Kucyo warumbajije uko ingamba zubahirizwa n'ubundi ndimo ndareba ku bikorwa by'ubucuruzi byo muri uyu mujyi, navuga ko hari hamwe uri gusanga koko ibikorwa by'abikorera byubahiriza amabwiriza ya 50%, yaba mu mabanki, yaba mu bigo by'itumanaho, ariko nanone ugasanga hari ahandi uri gusanga hari aho atubahirizwa. Nk'urugero wenda natanga hari ibigo nka bimwe urimo ugeramo ugasanga abakozi barimo ntabwo bubahirije ya 50% yagenwe. Wagira nko mu isoko rya Gisenyi naho ugasanga hari akubahirijwe 50%, ukabona harimo umwanya koko abantu bataje gukora, ariko ugasanga hari andi mayeri bahinduye. Kuko nanone ni kuko n'inzego zirabitugaragarije, hari umuyobozi w'akagari wari urimo agenzura areba ko aya mabwiriza yubahirijwe, gusa ugasanga umwanya umwe urimo ukora uhuriyemo n'abantu babiri barimo bawukoreramo. Aho ngaho niho wasanze harimo hatubahiriza amabwiriza ku buryo bamwe mu babikoze bahise bacibwa amande. Ahandi nageze niho mu isoko ry'ibiribwa naho wasangaga naho bikiri ikibazo kugira ngo 50% yubahirizwe, bitewe n'uburyo isoko ryaho rifite imyanya mito y'abarikoreramo. Fredy, wari uvuze ngo hari amanyanga mwabonye ariwe nk'umunyamakuru ndetse n'ubuyobozi bukaba bwahise bubivumbura, ayo manyanga ari gukorwa gute? Nongeye kubisubiramo, ubundi urabona 50% mu isoko habarimo umwanya umwe ubudakora uburi hagati y'abantu babiri. Ubwo rero utakoze yifashisha wa muntu wakoze ku buryo umwanya arimo akoreramo utandikwamo ibicuruzwa by'abantu babiri aho kugira ngo abe umwe. Nibyo rero byagaragaye muri isoko rya Gisenyi, gusa ubuyobozi burimo burabivumbura bugenda ku mucuruzi umwe umwe ureba ibicuruzwa ku buryo abagaragaye bo bahise bacibwa amande. Ibindi wenda narigarutseho ni bijyanye ni mu bigo by'abikorera naho wasangaga koko ya 50% by'abakozi batubahirijwe, gusa icyo nakongeraho muri ibyo bigo by'abikorera nuko wenda
bwo wenda byara makosa yo kwenga kwabwiriza ko bitaho ariko nanone uruzo rw'abaturage rwo navuga ko rutari rwinshi rwagabanutse uroye nk'uko mbere byari bimeze. Fredy, muri ako karere hakomeje no kugaragara imibare umuntu yavuga ko yari myinshi yabandura ku munsi, aho imibare igenda yiyongera nko ku munsi w'ejo umuntu abona ko habonetse abanduye bagira biyongereye cyane, bagira hafi kuri mirongo icyenda, bagira kuri mirongo inani n'abandi muri kuri mirongo icyenda na batanu mu karere ka Rubavu. Ese wowe nk'umuntu uba muri ako karere ka Rubavu urabona biri gupfira he? Nk'uko inzego zigenda zibigarukaho aho bipfira bagaragaza ko ari ukudohoka, kuko iyo urebye n'imirenge irimo igaragaramo ubugande bwinshi cyane, n'imirenge navuga ngo y'umujyi niyuriramo abantu benshi cyane, yabo wa Gisenyi, Kanama, Rugerero, Nyamyumba ndetse na Rubavu, kuko ni imirenge yituwe cyane, ni imirenge ikorerwamo ubucuruzi. Rero za ngamba zashyizweho zo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 bikaba aribyo bituma abantu bandura cyane, kuko hari aho bagaragaje ko nk'ubuyobozi tumaze kuganira mu kanya bw'akarere bagaragaje ko hari abarenga ku mabwiriza bajya mu kiri, abajya mu kiri ugasanga barenze umubare, abajya mu kiri ugasanga nabo barimo baratibazo, abajya mu anniversaire n'andi mabwiriza yose yashyizweho hari amwe atajya yubahirizwa. Ibyo rero bigatuma koko haba ikibazo cy'ubwiyongere bw'ubugando bwa COVID-19. Fredy Rutayonareka, tugushimire cyane. Murakoze namwe. Twerekeze no mu karere ka Muhanga, aho imibare y'abandura COVID nayo ikomeje kwiyongera. Ku murongo wa telefone turi kumwe na meya w'aka karere ka Itale, Jacqueline. Mwiriwe neza? Mwiriwe ha. Hanyuma bihagaze gute kubera iki iyi mibare ikomeje kwiyongera? Murakoze. Nibyo, kuko mu karere kacu imibare y'ubwandu kuri iki cyorezo cya COVID-19 ikomeje kuzamuka, kandi nk'uko numvise mugenzi wanjye yabivugaga, n'ubundi iyo mibare irimo iragaragara cyane mu mirenge y'umujyi, nukuvuga umurenge wa Nyamabuye ndetse n'umurenge wa Shyogwe. Ni imirenge rero ibamo urujya n'uruza rw'abantu cyane bakora imirimo ijyanye no gushakisha mu mujyi. Bigaragara ko ukuntu abantu banyuranamo, ukuntu abantu bahaha, uko bakora mu mazu y'ubucuruzi, bisaba ko abantu benshi bahura. Bigaragara ko aricyo cyazamuye imibare, kuko aba bantu bose barwaye, niyo ukurikiranye umuntu ku wundi bigaragara ko ari abantu bafite ahantu bahuriye. Abakora mu mavuriro ya hano, abakora mu mazu y'ubucuruzi, abakora imirimo ya rusange abantu benshi bahuriramo, aho niho turimo kubona ubwandu bwanje. Harayi hagaragaye abagera kuri 96 kugeza ubu, ni bangahe bari kwitabwaho? Ubwo abo bandi bo bari kwitabwaho gute? Ubundi iyo tubonye umuntu wagaragayeho buriya bwandu, haba hari uburyo bubiri. Iyo arembye aguma kwa muganga, tugira uburyo tumukurikirana ari kwa muganga, ariko iyo atarembye tumugira inama agasubira mu rugo, hanyuma agakurikiranwa ari mu rugo akagirwa inama z'uko agomba kwifata, ku buryo akurikiranirwa aho ngaho, ariko ntibigire n'ingaruka ku bo baba babana mu rugo. Tatu rero dufite abarwayi 288 muri rusange, barimo nabo ngabo muvuze imibare yagaragaye ejo. Abenshi rero muri bo bari mu ngo, kandi turabakurikirana dufatanije n'inzego z'ubuzima ndetse n'inzego z'ibanze. Tugana ku musozo, Muhanga nubwo itari mu turere n'ubundi twashyizwe mu mwihariko, ariko imibare wayirebesha amaso yabona ko iteye inkeke, 96 mu munsi umwe. Nize ngamba mufite zikomeye zo guhangana n'iki cyorezo? Murakoze cyane. N'umumpamagaye rwose dusoje inama n'inzego zitandukanye, turimo turareba muri iyi mirenge yombi n'iki abantu benshi bahuriramo, kugira ngo tugerageze kugabanya impamvu zatuma abantu bahura. Tumaze kumvikana ko amasoko yose ahari tugabanya iminsi yayo, kandi nakora akazana ibiribwa gusa mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Ndetse turi kumvikana n'abanyamadini n'abatorero kugira ngo n'ubundi tugire uburyo tugabanya ubu buryo bwo gusenga, dufatane umwanzuro w'uko hagira iminsi yo gusenga duhagarara, kugira ngo tugabanye aho abantu bahurira,
ndetse tunasuzume muri izi nzu zose zicururizwamo niba amabwiriza ajyanye n'umubare w'abagomba kuba barimo yose yubahirizwa ndetse n'andi mabwiriza muri rusange. N'abanyamahanga murabasaba iki muri rusange? Abanyamahanga izo mpungenge mufite z'uko imibare iri hejuru birumvikana ko mwe muzifite muri hanze ya Muhanga, dukwiriye kubyumva cyane nk'abaturage ba Muhanga. Buri wese arahamagarirwa kugira uruhare mu guhangana n'iki cyorezo ndetse aya mabwiriza kubahirizwa uko ari. Buri wese ntaba ari we uba intandaro yo gukomeza gukwirakwiza Uganda mu karere kacu ndetse no mu gihugu muri rusange. Turabashimiye cyane, murakoze. Murakoze namwe. Kayitare Jacqueline akaba ari umuyobozi w'akarere ka Muhanga Martin. Mbere yuko tujya mu karuhuko, reka tubabwire ko I Paris mu Bufaransa hari kubera inama mpuzamahanga yiga ku buringanire n'ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore. Ni inama yateguwe n'umuryango w'abibumbye, aho abayitabiriye guhera ku munsi w'ejo kuwa gatatu ubwo yatangiraga, baganira ku ngingo iganisha ku burenganzira bw'umugore, hari nako bifitanye aho bihuriye n'uburinganire hagati y'umugore n'umugabo. Ariko kandi hari n'ingingo ijyanye no kubona ubushobozi mu buryo bw'amafaranga kugira ngo ubukangurambaga ku buringanire bugerweho mu nzego zitandukanye. U Rwanda narwo ruritabiriye inama ku munsi wayo wa kabiri, ruritabiranye n'inama kuri wa kane, ni ku munsi wa kabiri iyo nama, aho u Rwanda rugaragaza intambwe ikwiye guterwa mu bijyanye n'uburinganire hagati y'umugore n'umugabo mu rwego rw'ikoranabuhanga no guhanga udushya, by'umwihariko mu kugabanya icyuho kiboneka ku kuba umugore yakoresha ikoranabuhanga mu bijyanye n'imari, guhanga udushya mu bijyanye no kwita ku bidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima, gutunga telefone n'ibindi. Ku munsi wayo wa mbere, abitabiriye inama yaba mu buryo bw'ikoranabuhanga cyangwa imbonankubone biyemeje gutanga miliyari 40 z'amadolari ya Amerika, harimo miliyari 17 zatanzwe n'ibihugu, miliyari 10 zatanzwe na banki y'isi, na miliyari 2 na miliyoni 100 zatanzwe n'umuryango witiriwe Gates. Abitabiriye inama rero bakaba banagaragaza ko icyorezo cya COVID-19 cyagize ingaruka ku iyubahirizwa ry'uburenganzira bw'umugore. Reka dufate akaruhuko gato duhinduke n'andi makuru. Abana bawe bari mu ishuri bigira kuzaba abantu bakomeye. Mama, mama, uyu munsi uranyigisha iminsi y'icyumweru maze. Monday, Tuesday, 3-day, 4-day, 5-day. Oh, nawe waba uri mu biro byawe ushaka imibereho cyangwa ku isoko ushakisha amaramuko? Aho wowe n'abawe mwaba muri hose, n'icyo mukora cyose nuko mufite intego. Kuri Equity turi inzobere mu kugera ku ntego. Tuguha ubufasha bw'imazeyo kugira ngo ugere ku cyo wifuza cyose. Erega tukwitayeho. Equity, ishusho nshya ya banki nyafurika yizewe. Equity Bank, you're listening, caring partner. Reka tunaga akajisho ku bitekerezo bya tugezeho Didasi. Ibitekerezo bya Jari byinshi niyo gisubijo Jide yavuze ko adukurikira ari karengera atabarwayi ba COVID barwariye mu rugo bakomeze bakurikiranwe hatagira uva mu rugo bityo akanduza abandi. Naho Muhirwa w'Imuyongwe yavuze ati abanyarwanda dukomeze gukurikiza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus kuko kiratwugarije kandi kugitsinda birashoboka cyane mu gihe twakurikiza izi ngamba zo kwirinda iki cyorezo. Naho uwiyita Pazo havuze ati ndi Nyagatare Karama, dukomeze twirinde iki cyorezo cya coronavirus cyane cyane urubyiruko dushyiremo imbaraga, nitwe ejo heza hazaza h'igihugu, bityo dukwiriye no gutanga umusanzu wacu mu kwirinda iki cyorezo. Martin, nibyo. Reka tujye mu makuru ajyanye n'imikino. Turi kumwe na mugenzi wacu Nkuru Nziza Emmanuel Vuyanga. Nkuru Nziza, wiriwe wiriwe cyane Martin ndetse na Didas. Ni byinshi bikomeje kuvugwa mu mikino by'umwihariko na Lionel Messi, ndizera zo kumugarukaho. Reka tuguhe umwanya. Urakoze cyane. Reka duhere hano mu Rwanda. Mu by'ukuri shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda yarasojwe, ubu igihanzwe amaso ni uburyo amakipe harimo kugenda yiyubaka, ndavuga za transfer nk'uko abasportif bakunda kubyita. Reka duhere ikipe ya AS Kigali yingi izahagarira u Rwanda mu mikino ya CAF muri CAF Confederation Cup, ubwo aho rero igomba
rero gushaka abakinnyi bazayifasha muri rushanwa ndetse n'abazayifasha mu mwaka w'imikino utaha. Ku ikubitiro havuzwe umugabo ukomoka mu gihugu cya Congo Kinshasa bita Heritier Nzinga Ruvumbu wakiniraga ikipe ya Rayon Sport. Uyu mugabo ni urimo kuvugarukwaho cyane n'abanyamujyi aho ngo ku munsi w'ejo uyu nguyu Ruvumbu yagiranye ibiganiro na perezida w'ikipe ya AS Kigali bamwita Shema Fabrice, hanyuma Ruvumbu ngo agatangariza uyu perezida w'ikipe ya AS Kigali ko ngo yamureka akabanza kwikoza mu gihugu cy'amavuko cy'abaturanyi, hanyuma ngo akajya kwita ku muryango we ngo cyane cyane ko uyu Ruvumbu yagaragazaga ko ise umubyara ngo ashobora kuba atameze neza afite ikibazo cy'uburwayi ngo noneho yagaruka akabona kuganira n'iyi kipe ya AS Kigali. Gusa abakurikirana na transfer y'uyu mukongomani hafi baravuga ko Ruvumbu ngo ashobora kuba agiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuganira n'ikipe ya Vinclub cyangwa se Vita Club yewe na Daring Club Motema Pembe, nyuma noneho ngo agashyira ku munzani ibyo aya makipe biramusaba, nyuma akagaruka kuvugana n'izindi kipe za hano mu Rwanda agabona gufata umwanzuro waho azakina muri sezo itaha. Gusa mu Rwanda ikipe ahabwa amahirwe yo kuba yamusinyisha na AS Kigali cyane cyane yuko yababwiye ko ngo haramutse asinyiye mu Rwanda yasinyira AS Kigali ko nk'ikipe izamwerekana ku ruhando mpuzamahanga. Ku yindi transfer ikomeje kuvugwa cyangwa se mu yandi makipe ni mu ikipe ya Rayon Sport ingiyi irimo kugenda ishaka abatoza bazasimbura Bukasagi wahoze abatoza muri sezo ishize. Ku ikubitiro haravugwa Masudi Juma wabakini ndetse akanabatoza akabahesha igikombe cya shampiyona 2018, hanyuma uyu mugabo kandi ari kumwe n'abandi barimo bahari ingingo Francis Rick Emayel nabo batoje baramwibuka abafana b'ikipe ya Rayon Sport, akaza ndetse n'umugabo wigeze gucanga bita Ovambe nawe ngo ari kuri iyi listi ishobora gutoza kuvamo umutoza umwe utoza ikipe ya Rayon Sport mu mikino y'umwaka utaha. Hanyuma kuri Rayon Sport kandi ngira cyashakisha abakinnyi bakomeye cyane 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 yuko umuterankunga wayo yabemereye kubagurira abakinnyi batatu b'ibikonyozi kugira ngo izabe ari Rayon Sport iyana mu mikino izaba iza y'umwaka utaha. Ku ikubitiro ukomeje kuvugwa ni Hakizimana Muhagire, uyu nguyu yarangije amasezerano n'ikipe ya AS Kigali, ubu ngubu ntabwo ashaka kwitaba telefone y'abayobozi b'ikipe ya AS Kigali ahubwo nawe aracyareba uburyo yaganira n'ikipe ya Rayon Sport kugira ngo azabe ikinira umwaka utaha aho bazamo amafaranga menshi, rero ngo Muhagire niho ashobora kuzerekeza. Hari kandi umusore bita Kalisa Rashid nawe amasezerano ye yararangiye muri AS Kigali ngo ikipe ya Rayon Sport yamushyize kuri list y'abantu bagomba kuganira kugira ngo barebe niba Kalisa Rashid yakwerekeza mu ikipe ya Rayon Sport. Undi uvugwa kuri uru rutonde rw'ikipe ya Rayon Sport ni umukinnyi Nsabimana Eric bakunda kwita Zidane, uyu nawe amasezerano ye muri AS Kigali yagannye ku musozo, birimo kuvugwa yuko mu by'ukuri rero ngo haribo abakinnyi batatu ikipe ya Rayon Sport ishobora kuba irimo gushaka kugira ngo baze kuyikinira muri iyi myaka iri imbere. Muri ikipe ya Rayon Sport kandi nubwo barimo gurukirita ariko nabo ntabwo borohewe baragerwa amajanja n'ama ekipe agiye atandukanye, aho mu ikipe ya APR FC bakomeje kwifuza abakinnyi babiri muri iyi kipe ya Rayon Sport harimo umusore bita Nishimwe Breze hakaza myugariro witwaye neza muri sezo ishize bita Nigena Clément, aho bose ngo ikipe ya APR iri ku kigero cya 70% ngo mu by'ukuri bashobora kuzakinira ikipe ya APR umwaka utaha cyane cyane yuko ikipe ya APR ngo ishobora irimo kwitegura kurekura abakinnyi benshi abenshi bazajya ku mugabane w'i Burayi muri ya politike ikipe ya APR yihaye. Hanyuma reka ngere ku mugabane w'i Burayi naho ni za transfer zirimo kuvugwa mu by'ukuri hara ku mugabane w'i Burayi. Reka mpere kuri Lionel Messi warugarutseho mu kanya. Uyu Lionel Messi murabizi yuko yashatse kugenda muri sezo ishize ariko ubuyobozi bw'ikipe ya FC Barcelona bukamukoma mu nkokora kubera ko yaragifite amasezerano y'umwaka muri ikipe ya Catalonia hariya mu gihugu cya Espagne. Lionel Messi rero ku munsi w'ejo nibwo urupapuro afite cyangwa se kontra afite rwataye agaciro, ubu ngubu ni umukinnyi wigenga ku giti cye, aho ngo ikipe rero yose ku isi nabonye abenshi mu Rwanda batebya ngo Rayon Sport ngo ishobora kuba iri mu biganiro nawe ariko igihe ngiye byari ugutebya, ariko bashaka kwerekana yuko umuntu bita Lionel Messi kuri ubu ngubu ikipe iriyo yose yamuvugisha ifite uburenganzira bwo kumuvugisha. Lionel Messi rero yagiye avuga amakipe menshi harimo ikipe ya Paris Saint-Germain mu gihugu cy'Ubufaransa ndetse n'ikipe ya Manchester City mu gihugu cy'Ubwongereza bijyanye n'umutoza Pep Guardiola ngo wanamutoje muri FC Barcelona ngo rero ngo niwe ushobora kujya gutya akaba yamusinyisha. Ariko ikipe ya FC Barcelona kubera ko nayo guza abakinnyi cyangwa se perezida
cyacu rimo kugenda yubaka ekipe ngo bishobora guhereza ikizere Lionel Messi akabishengiraho bona yuko ikipe y'ufite Barcelona izabikomeye mu mwaka utaha akongera akaguma ikatalonya urakoze cyane reka twerekeze mu makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda ubundi tuze twakira bamwe mu bagize guverinoma basobanura ku bijyanye n'ingamba zo kwirinda COVID-19 zatangiye kubahirizwa kuri uyu wa kane didas muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abantu 12 baguye mu bitero bya gabwe n'umutwe wa ADF na Rumuntara ya Beni muri kivu ya majyaruguru amakuru aravuga ko abo muri uyu mutwe bakoresheje abaturage bakabahimbunda maze bagashyirwa imbere mu bitero z'inyeshyamba za gabwe ku ngabo za leta naho muri Burkina Faso president Loc Marc Christian Kabore akaba yafashishije ingano zo kuyobora ministeri y'ingabo nyuma yuko yirukanye wari ministeri w'ingabo mu mavugurura ya guverinoma yakoze ku munsi wejo mu Bushinwa ho president w'Ushinwa Xi Jinping akaba yavuze ko igihe kigeze ndetse ngo Ubushinwa bukomeze gukomera ndetse yanahishura ko igihe Ubushinwa bwakandamijwe cyarangiye kera kandi ko bitazasubira n'uzabigerageza zisanga virirana amaraso n'ubutumwa yagarutseho kuri uyu wa kane mu muhango wo kwizihiza imyaka ijana ahishize ishyaka rya gikomuniste riyoboye ubu Bushinwa nkuko twabibasezeranyije rero reka hano muri studio za Radio Rwanda ndetse na televiziyo Rwanda nyine muri rusange twakire bamwe mu bagize guverinoma y'u Rwanda basobanura ku ngamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ingamba zatangiye gukurikizwa guhera kuri wa mbere tariki ya mbere kuri wa kane tariki ya mbere Nyakanga muri studio twakiriye ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney nyakuba ministri tubaha ikaze murakoze cyane yego muri studio kandi turi kumwe na ministri w'ubucuruzi n'inganda Habyarimana Beata tubaha ikaze ministri murakoze yego yego hanyuma ministri muri Minaroc twifuzaga kubanza kumenya kuri uyu munsi wa mbere wo gutangira kubahiriza amabwiriza mashya n'ubuhe butumwa mufitiye abanyarwanda ku ngubu uyu munsi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi nibwo amabwiriza yafashwe mashya yo kubariza agomba kubazwa kugira ngo twirinde cya COVID-19 ari butangire gushyirwa mu bikorwa hari byatangiye kuva mu gitondo saa kumi za mu gitondo ubwo nibwo ingendo zatangiye kongera kugenda hari byasabwe abantu batagomba kuva mu ngo bagomba gukorera mu ngo zabo kugira ngo tugabanye urujya n'uruza rw'abagenda bajya mu kazi ariko najya mu manze ngaragaza yuko mu turere tw'umujyi wa Kigali bongeye akarere ka Rubavu akarere ka Musanze akarere ka Burera akarere ka Gicumbi akarere ka Nyagatare ukaza kongera akarere ka Rwamagana akarere ka Kamonyi n'akarere ka Rutsiro ni uturere twahawe umwihariko bitewe n'uko hagomba gufatwa ingamba zidasanzwe kugira ngo ubukana n'ubwiyongera kw'imibare bigabanuke ikindi mwarimu maze kuvuga mwavuze abantu 800 basaga banduye ejo ndetse n'abarindwi bitabye Imana n'ejo bundi hari itabye Imana batandatu hari itabye Imana abantu barindwi ntabwo byari bisanzwe bibaho icyo ngiye ngo mpanze mbwira abanyarwanda ni uko iki cyorezo cya COVID-19 uko kigenda gifata abantu benshi gishobora kutujyana nk'igihugu mu bushobozi bwo kudashobora guhangana nacyo ndabisobanura neza harya abantu batabyumva igihugu cy'u Rwanda nyakubahwa perezida wa Repubulika ntabwo atakoze kugira ngo tubone ubushobozi kugira ngo dushobore gupima abantu bashobore kuvurwa bashobore kwitabwaho inzego z'ibanze n'inzego z'umutekano zikora akazi kazo ariko uko imibare igenda iba myinshi y'abantu barwaye COVID-19 n'uburyo COVID-19 ijya mu mubiri w'umuntu kangiriza imyanya y'ubuhumekero bigasaba kugira ngo akenere oxygene n'ibindi ndetse na serivisi bakorerwa n'uburyo bugomba kwitwararika kugira ngo umuntu avurwe bigaragara ko tugize abantu benshi mu bitaro hirya no hino mu gihugu kandi tugifite n'abandi barwayi basanzwe tugifite n'abantu bivuza mu buryo busanzwe n'izindi za serivisi zo kwa muganga zitangwa mu buryo busanzwe byaturenga niyo mpamvu tugira ngo dutange intabaza tubwira abaturage nimwirinde tureke kujya muri icyo cyiciro cyo kuba twahura n'abarwayi benshi bakeneye serivisi kwa muganga kandi n'ubundi abaturage bagikomeza kugira izindi ndwara zisanzwe rero nagira ngo mbabwire yuko ibyemezo byafashwe byashingiye ku busesenguzi bwakozwe na serivisi z'ubuzima kuri uyu munsi tukaba dusaba ko abakozi ba leta muri utu turere twavuzwe guhera uyu munsi gukomeza kujya mu byumweru bibiri bagomba gukorera mu ngo zabo byumvikane bose ibiro bya leta ibiro by'abikorera basanga bakora akazi ka buri munsi birafunze kugira ngo urujya n'uruza rugabanuke
ndetse hanakorwa n'ibindi bikorwa byo kureba aho ngo bakoreraga haterwa n'imiti kugira ngo niba hari n'ibyishobora kuba byakwanduza abantu bivanwemo akore decontamination. Hanyuma ariko ikindi kiyongeraho nuko n'urujya n'uruza rwabo ruba rugabanutse bityo bikagabana ibyago byo kwandura. Hari amasaha yo gutaha ya couvre-feu saa yo kuba abantu bageze mu ngo zabo ubu ngubu ni saa kumi n'ebyiri ariko saa kumi n'ebyiri ni uko abantu bageze mu ngo zabo n'uru turere ndetse no mu gihugu hose. Noneho iyo gahunda ireba mu gihugu hose, mu gihugu hose abantu bose bagomba kuba bageze mu ngo zabo saa kumi n'ebyiri kandi ibikorwa by'ubucuruzi byemerewe gukomeza gukora bikaba byafunze saa kumi n'imwe. Ibyo bikumvikana. Hanyuma ikindi kiyongeraho nuko ibijyanye n'ibirori, iminsi mikuru byaberaga mu ngo cyangwa mu ahantu hanyuranye muri tuno turere twavuzwe n'umujyi wa Kigali bihagaze igihe cy'ibyumweru bibiri. Hanyuma ibijyanye n'insengero n'ahandi hateranira ibikorwa by'amadini n'amatorero nabyo bikaba bihagaritse mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Hanyuma n'ubukwe n'ibindi byari byarafunguwe nabyo muzi turere bikaba bihagaritse bihagaze mu gihe cy'ibyumweru bibiri. Hanyuma hakaza noneho n'ibindi bireba ubucuruzi, bireba inganda n'ibindi n'ibikorwa remezo bindi. Ibyo nyakubahwa minisitiri araza kubivugaho. Ngira ngo reka ari naho duhite tujya. Minisitiri, muri ibi byumweru bibiri bijyanye n'izi ngamba nshya abantu benshi bakomeje kwibaza ninde wemerewe gucuruza ninde utemerewe gucuruza. Mbere yuko mvuga wemerewe gucuruza n'utemerewe gucuruza, reka tanze twumvikane ko twese tugomba kugabanya urujya n'uruza rw'abantu tukanagabanya guhurirana turi abantu benshi. Twese biratureba, icyo ni ikintu dukeneyemo umuganda wa buri wese kugira ngo ubukungu bw'u Rwanda butaza kugira icyo buhungabanywaho n'iki cyorezo cya COVID. Ndagira ngo mbere y'ibindi rwose mbanze nkangurire wese kumva ko hari umuganda wari butange mu kurwanya iki cyorezo cya COVID, tugabanya urujya n'uruza, tugabanya uburyo abantu bagenda bahurirana ahantu henshi. Hanyuma muri urwo rwego twasanze hari ababa barekeye aho kuba bakorera aho bakoreraga, ni ukuvuga ibigo bya leta, abakora mu bigo bya leta n'abakora mu bigo byikorera ariko public and private offices badafite bahurira n'abaguzi umunsi ku wundi. Aho nk'uko yivuze ni nk'ibigo bya leta byose bitandukanye, hari ibigo by'abikorera za ONG, za societe civile, hari abakora za serivisi z'ubujyanama nka consultancies, hari abakora ibijyanye nda nka cabinet akaba afite nk'ubujyanama nk'umwavoka, hari atandukanye n'iyo mirimo bashobora kuba bayikorera mu rugo. Nubwo hari aho bahura n'abakoka bayikorera mu rugo, turasaba kugira ngo abongabo bagume mu rugo iwabo abe ariho bakorera. Hanyuma abo twemeye gukora ku buryo bw'igice niko navuga, harimo nka za resitora za resitora tukavuga ati nibagumize bakore ariko ntihagire umuntu uhicara cyangwa se ngo ahafatire amafunguro cyangwa se ibyo ashaka kunywa, bitewe n'uko iyo uri muri resitora niho hantu hambere udashobora kwambura agapfukamunwa, ukavanamo abantu bakegerana bakaganira bakavugana ugasanga uburyo bwo kwanduzanya burahari bwinshi. Turavuga tuti rero muri resitora ho nibakore ibyo bakora babitange babipfunyikira abantu babifate, uwo ari wese ajye kubifata yakire cyangwa se afate amafunguro ye ahantu imva hamubereye. Ndetse nkaba nanaboneraho kubwira abacuruzi bakora ibijyanye na packaging no gupfunyika nibagaragaza ibicuruzwa byabo kugira ngo izo resitora zibikeneye zibashe kuzibona ku buryo butagoranye. Uko kuntu umuntu ashaka kugira ngo agire icyo afata muri resitora abone uko agipfunyika akijyane ajye kugikoresha aho ashaka. Hanyuma hari abandi noneho twemereye gukora private businesses, ni ukuvuga abakora imirimo y'ubucuruzi ni abantu bahura n'abaguzi umunsi ku wundi ku buryo baba baza batonze, ni ukuvuga abantu bakora ku masoko, abantu bakora mu maduka, abantu bakora mu nganda, abantu batunganya ibyo mu nganda, abantu bakora muri za washing stations z'ikawa, ubuhinzi n'ubworozi ni imirimo yakomeje. Iyo yose kuba tusaba kugira ngo bakomeze gukora ariko kuri 50% ni ukugira ngo bwa bukungu bw'u Rwanda bukomeze busugire. Tukumva rero naho ni ikintu cy'ingenzi kuba tubasaba kugira ngo bakore imirimo, harimo bibiri by'ingenzi bagomba gukomera. Icya mbere ni ukugira gahunda yo guhana. Ni 50%, hari abakoze uyu munsi, hari abazakora ejo. Ntabwo ari ukwikubira ngo ningire ubu hakore umunsi ku wundi. Ntabwo ari ugushaka kwihishanya ngo ubwo batambonyekana nyine incuruzemo, kuko iyo mikorere iratudindiza. Icya kabiri tubasaba ni ukubahiriza gahunda zo gukumira icyorezo cya COVID. Ni ukuvuga ngo abantu bacuruza bakaba bacuruza wenda nko mu cyumba kimwe, akaba ari nka batatu bane
ni 50% ugomba kuhaguma niba ari hatoya akabiri batatu ubwo haraguma mumwe hanyuma abari ukore ubucuruzi ejo hazakora uwundi ariko nibubahirize uguhana intero kuko niba twemera ko bakomeza iyo mirimo nuko twizera ko bari bunoheza izo ntero bakareka kuvana mu tudupfukamunwa bagakora ubwo bucuruzi dukeneye umuganda wabo cyane kuko umuganda wabo uratuma ku ruhande rumwe ubuzima bukomeza ubukungu bw'u Rwanda budahungabana aho ku rundi ruhande no gukumira icyorezo bikaba byashoboka kandi twigirira icyizere cy'uko dushobora kumira icyorezo cya COVID bigakunda ngira ngo wenda aho abantu benshi bifuza ko mutanga aho umucyo kuko tukiri kuri iyo ngingo n'ubundi mu byemezo by'inama ya minisitiri ku ngingo ya H hari ahavuga ko ibicuruzwa ibiribwa nabibere gucuruza ibicuruzwa by'ingenzi aho niho abantu batumva neza ibiribwa n'ibicuruzwa by'ingenzi niyo mpamvu yo gusobanura uyu munsi turemerera ibicuruzwa muri rusange ibicuruzwa muri rusange niba bicuruze aho bari 50% icyo kintu ndumva twacyoroheje kugira ngo ufite ubwo bucuruzi abukore muri rusange nyakuba minister umuntu ashingiye no kubyo minisitiri w'ubucuruzi agaragaje birasa nkaho ari umubare w'abandi bantu bagiye kuba baguma mu rugo nkuko byanagiye bigaragara na mbere hari ibyo mwasabye mu kanya gato abaturage inzego z'ibanze zo murazisaba iki cyane ko twagiye tubona benshi bakora ibirori mu ngo igihe bahagumye kuri inshuro murabasaba iki kuri inshuro ndongera ku gutanga inama yuko inzego z'ibanze zacu zigera ku baturage zijya ku masibo zijya ku midugudu tugari mirenge n'ahandi ndetse tukabikora n'inzego z'umutekano zirimo polisi y'igihugu zirimo inzego za RDF n'inzego zindi zishinzwe gukurikirana no kumenya amakuru hirya no hino zose turakorana izo nzego rero n'ubundi ziri gushyira hamwe muri kino gihe hari inama zibahuza umunsi ku munsi ariko hari noneho no gusura abaturage no kubegera mu bikorwa by'ubukangurambaga ndetse no gukoresha za megafone mu baturage iwabo mu ngo zabo abantu bagenda bacamo babasobanurira hari n'ibiganiro biri guca ku maradiyo y'abaturage bitanga ubutumwa bundi ariko icyo twibutsa ni uko twibutsa inzego zose kumenya ko noneho tugeze mu gihe gikomeye cyane kirenze ibyo twari twaciyemo kuko nabisobanura intangira muri ino minsi uko umubare umeze byatugora turamutse tugize abarwayi ba covid bagiye mu bitaro runaka 1,000 byatugora tugize abantu kuri CHK 2,000 baje kwivuza covid ntabwo ibyo bintu byoroshye abantu bumve ko ari ibintu bikomeye cyane turasaba abayobozi b'inzego z'ibanze gutanga amakuru gusobanura kwivuza abaturage kubihanangiriza ariko noneho aho bigeza abatabyubahiriza nabo bagomba kuba bihanirwa ariko tukazirikana ko abaturage mbere na mbere mbere yo guhanirwa kugira ngo uhanirwe kwirinda turajya gutwibutsa abaturage ko bagomba kugira ubushake bwo kumva ko ibyo turi kuganira nabo ari biri mu nyungu zabo z'ubuzima bwabo z'ababyeyi babo z'abana babo z'imiryango yabo inzego zizakora akazi kazo ariko inzego ntabwo arizo zizajya kuri buri muntu umwe kuri umwe ntabwo inzego zamugeraho umuturage nawe agomba kwibwiriza ndetse turashaka ko n'abaturage nabo ubwabo bajya muri uwo mwungo rugendo hari abayobozi b'inzego hari abantu bari mu nzego z'urubyiruko iz'abagore hari inzego z'ingaga ziri mu hirya no hino z'urubyiruko n'iz'abagore hari abafite za PSF bafite inzego z'abacuruzi ziyobora abandi abo bose tubashaka kugira ngo tujye mu rugamba rumwe ariko tukanibutsa n'abaturage ku giti cyabo nawe ubwawe uri kugenda mu muhanda aho gutegereza ko yusu volontiya cyangwa se undi muntu atanga ubutumwa nawe waba utanga nawe ugenda mu muhanda ukabona umuntu utari kubahiriza amabwiriza nawe ufite inshingano nk'umunyarwanda yo kugira uruhare muri uru rugamba turimo nicyo tubasaba rero nicyo mubasaba nyakubahwa minisita mu by'inganda ndetse n'ubucuruzi hari ibikorwa byinshi bikomereje ku ikoranabuhanga bizakorwa hifashe ku ikoranabuhanga ariko mu nganda aho turacyabona ibikorwa bikomeje ikintu mugisobanura mute musaba icyo abanyenganda cyane cyane bakomeje kwemererwa gukora abanyenganda bafite nabo uruhare rwabo gusa nk'uko twabivuze bari mu bantu bemeye gukomeza gukora kuko iyo production uko ukuntu bagomba kugena kurema ibyo bicuruzwa byo birakenewe gusa turasaba kugira ngo babashe kugira shifts uko zikenewe guhana abagomba gukora uko bangana no kubahiriza amabwiriza ibyo aribyo byose byo birabera muri rusange nk'ukorana n'abandi bose muri ubwo bucuruzi bari mu ruhare rw'abantu bemerewe gukomeza gukora ariko twifuza kugira ngo bagire gahunda ikindi kandi twemeza kubashishikariza cyane cyane abakoresha babo no kubakoresha ibizamini tesite zo kwivuza zo gusuzuma niba bafite covid kuko nabyo ni ibintu biba bikenewe
na mafaranga atari menshi yasabwa ariko agira cyagira abakozi be ku buryo buhoraho agenda avuga ati iri tsinda mujye gusuzumwa ko mufite icyorezo cya covid iri tsinda mujye gusuzumwa ko mufite icyorezo cya covid mu buryo bwo kugira ngo urwa ruganda rusugire ni inyungu ze nizacu ngira ngo tubagana ku musozo turebye bikomeje gusabwa n'abaturage ku mbuga nkoranyambaga hari icyo bifuza ko mutangaho umucyo neza kiri muri mitangazo abaturage bagitesha agaciro kijyanye no kuvangwa bemerewe gukora ubucuruzi n'abacuruza ibiribwa ndetse n'ibikoresho by'ibanze ariko ubu ngubu muvuze ko bose bemerewe gucuruza ubwo aho ngaho ngira ngo nibo bagira ngo mugire ijambo rimwe muhavuga birengagize ibiri mu itangazo rya mbere twabiganiraho kandi nk'uko nabivuze niko mbisubiramo twemerewe ibicuruzwa muri rusange ibiribwa ibinyobwa hari ufite ibikoresho bya plastike hari ufite ibikoresho amavuta yo kwisiga ibicuruzwa muri rusange ariko bakomeza amabwiriza ni ikintu cyagutse kurusha icyari cyavuzwe nyakubahwa minisitiri hari icyo mwari mugiye kongeraho ikindi ngira ngo ni abantu bafite ibikorwa by'ubwubatsi za shantiye ziri kubaka abubaka inzu ntoya abubaka inzu nini bafite ibikorwa binini biri kubaka biteza imbere igihugu ndetse biha n'akazi abantu benshi bemerewe gukomeza gukora ariko bakazirikana ko y'amabwiriza y'isuku y'amabwiriza yo guharanira aho bishoboka hose bikubahirizwa hanyuma ndetse na bya bikoresho bakenera by'ubwubatsi nabyo bakaba babibona ko nibyo bakomeza kubaza minisitiri bijyanye n'ibikoresho bindi bishobora kuba byacuruzwa ibikoresho by'ubwubatsi hanyuma hari n'urujya n'uruza rw'abantu turasaba ko abantu rwose mwumva hari za serivisi abaturage bashobora gukenera nk'umuntu wakeneraga icyangombwa ukenera ibyangombwa byihutirwa ubuzima ntabwo bwahagaze ijana ku ijana ariko turagira ngo mu byumweru bibiri muri tuno turere twavuze no mu mujyi wa Kigali serivisi zahabwaga abaturage ku mirenge ku tugari ku turere ziraba zihagaze ariko harimo umuturage ufite ikibazo kidasanzwe ikibazo gisuzumwa ku kibazo ubwacyo harimo umuntu utuye ashobora kuba ukeneye kugenda afite urugendo agomba kujyamo umunyeshuri agomba kujya kwiga mu mahanga ukeneye nk'icyangombwa cyangwa akeneye pasiporo icyo gihe ntabwo yayibona yaba ari uburyo bw'ikibazo ku kibazo ikibazo ku kindi hanyuma nanabisabe n'abandi bantu bose bafite ibikorwa byahagaze bazirikane ko uko twakwirinda uko byahagarara n'uburyo twakwirinda ikiguzi cyabyo ntabwo kingana n'ikiguzi cy'abantu twatakaza turamutse tutabihagaritse akaba ari byo nsaba kugira ngo abantu babizirikane hanyuma tukanasaba n'abandi bashobora gukora bakoresha ikoranabuhanga ari nko gusenga bashobora gukoresha za televiziyo radiyo za misa zigasomwa amateraniro agakorwa hakoresha ikoranabuhanga muri tuno turere twavuzwe muri iki gihe dutegereje kureba ko icyorezo cyagabanuka hanyuma hari n'utundi turere mu gihugu tutanditswe ahangaha ariko tujya tubona imibare igenda izamuka urebye nk'akarere ka bugesera akarere ka rulindo akarere ka nyamagabe imibare iri kuzamuka cyane akarere ka huye akarere ka ruhango ndagira ngo tubwire abaturage yuko kuba tuvuze tuno turere twavuzwe ahangaha bitavanaho ko nabo mu turere twabo ejo n'ejo bundi bishobora kuba byatuma nabo bajya muri gahunda niyo twakoze mu tuno turere ni ukugira ngo dukorere mu gihugu hose abantu bitwararike abayobozi babyiteho ariko n'abaturage ubwabo mbere na mbere bumve ko bagomba kwirinda mbere yuko barindwa n'izindi nzego reka tubashimire cyane birasobanutse bikubiye amabwiriza mashya yatangiye kubahirizwa kuri uyu munsi tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi twari hamwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney wa minisitiri turabashimiye cyane murakoze cyane twari kumwe kandi na minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Habyarimana Beata turabashimiye minisitiri murakoze